Nongeye kubikaza ubudahima mu gukurikirana mu biganiro bya Razo TV show maze ngwino mwihere amakuru agezweho kano kanya aturuka mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma hari hashize igihe cyangwa se hashize iminsi bivugwa ko uyu mujyi haba hari ubwoba cyangwa se haba hari icyuba ko hashobora kuba harinjiwe n'umujyi mu Ventura gucece cyangwa se mu ibanga. Rero biravugwa ko ingabo za 23 zishobora kuba zirimo zirinjira cyangwa se zamaze kugera mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma bivugwa ko zino saha bamaze kwinjirwa tayari ngo ndetse bikaba byanamaze kugaragara ko haba harimo abitegura cyangwa se abashobora kuba bagaba ibitero. Nkuko bitangazwa na polisi yo hano muri uyu mujyi wa Goma itangaza ko hamaze iminsi harangwa n'imyitwarire itari myiza ngo hari abantu batazwi aho bagiye bakomoka bakoje kugenda biyongera muri uyu mujyi wa Goma. Nyamara uyu mujyi wa Goma ni kenshi cyane byagiye bivugwa ko isaha n'isaha umutwe wa 23 ushobora gutangizamo imirwano bitewe nuko wagiye winjizamo abarwanyi babo mu buryo bwa bucece. M23 ni imwe mu mitwe yitwaje intwaro ikanganye cyane iri hano mu burasirazuba bwa Kongo bitewe n'uburyo isa nkaho ishyigikiwe ndetse ikaba inagenda igaragaza ko ifite umuhate n'imbaraga zo guhangana na leta ya Kongo FARDC. Yewe ikintu navuga nuko M23 ifitiwe urukundo n'abaturage ba leta ya Kongo kuruta uko yagirwa urukundo n'abandi. Ikintu navuga cyo nuko byakomeje bigenda bigaragara ko M23 irimo iragenda itabara nyuma yuko hagiye hagaragara ibintu bigiye bitirirwa burasirazuba bwa Kongo cyangwa se mu gihugu cya Kongo muri rusange. Twagiye tubona abasirikare b'abakongomani bagiye bicwa bazira ko ngo bafitanye isano na M23 cyangwa se n'igihugu cy'u Rwanda. Yewe twarongiye tugenda tubona ibigiye bitandukanye nk'igihe twagiye tubona abasirikare ba leta ya Kongo bikora ibisa nko gutera ibihugu by'ibituranyi nk'u Rwanda bakaza ku mupaka w'u Rwanda ndetse bamwe muri bo bakaharasirwa. Yewe twagiye tubona igisirikare cya Kongo gikora ibisa nko gushimuta abasirikare b'abanyarwanda bakabajyana muri Kongo bakabakorera ibyo bashatse gusa u Rwanda rugahita ruvuga ko niwe hari icyongera kuba n'ibyongera kuba gutyo ruzifatira imyanzuro cyangwa se ruzahana rwihanukiriye leta igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Noneho umutwe w'M23 wo nyuma y'uko ukomeje kubona ko FDLR ikomeje kwica abaturage by'umwihariko mu bwoko bw'Abatutsi ikabica ku bwinshi kandi ari benshi, M23 yahise ifata umwanzuro w'uko igomba kubarwanira mpaka cyangwa se kugeza ku iherezo ry'igihe cyangwa se ry'imirwano. M23 ikomeje kugenda igaragaza ko ifite agatege ndetse n'imbaraga zo guhangana leta ya Kongo mu buryo bwo kugira ngo ikomeze kurindira abasivili umutekano by'umwihariko n'ubwoko bw'Abatutsi bakomeje kwicwa abazira ko cyangwa se bakekwa na leta ya Kongo ko baba bakorana n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 bashinja ko ukomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Nyamara igihugu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu bigenda bihakana ko iyi M23 yaba ikomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo navuzemo u Rwanda ndetse na Uganda. Uganda nayo yagiye ihakana kenshi cyane ndetse inagaragaza ko nta huriro cyangwa se nta n'imikoranire ifitanye na umutwe wa 23. Nyamara leta ya Kongo ibyo ntibyuma ntinabikozwa ahubwo igenda igaragaza ko igihugu cy'u Rwanda na Uganda ngo byabifitanye ibanga kuri uyu mutwe. Umujyi wa Goma ni umwe mu mijyi iri hano mu burasirazuba bwa Kongo ikomeye, dore ko ubu kano kanya uyu mujyi warurinzwe n'ingabo z'Abarundi. Nyamara nazo bigaragara ko isaha n'isaha zahunga uyu mujyi. Noneho izi ngabo z'Abarundi rero zifuza cyangwa se bivugwa ko zahunze zishobora kuba zigifite icyuba bitewe n'uburyo zagiye zihanganamo n'umutwe wa 23 ngo zino ngabo zishobora kuba zitagifite ububasha ndetse n'imbaraga byo guhangana n'umutwe wa 23 ngo ahubwo icyabikemura ngo nuko zino ngabo zishobora kuba zigiye guhunga imirwano iri kuzihuza na ishobora kurota Igoma. Igoma rero polisi yaho yatangaje ko bigaragara ko hari abantu benshi batazi aho bagiye kugenda bakomoka barimo baragenda birunda cyangwa se biroha muri uyu mujyi, kandi bicyuye koko bari abantu batojwe. Rero byagiye bitangazwa ko leta cyangwa se umutwe wa 23 ngo baboroherije abasirikare bageze kuri 500 mu gice cya mu mujyi wa Goma. Bano abasirikare ngo gusa bakaba baragiye nta bikoresho byose bafite, ahubwo bakaba baragiye nk'intasi cyangwa se baragiye mu buryo bwo kujijisha. Bano abasirikare ko mu mujyi wa Goma byashoboke ko batangiye cyangwa se bari kwitegura gutangira kugaba ibitero ahantu hagiye hakomeye nko ku bigo bya gisirikare ndetse no kuri polisi. Yewe bagenda bigaragara ko hano mu mujyi wa Goma bitewe n'uko abaturage cyangwa se abantu bari yo ngo bose batizewe, polisi yatangiye gukaza umutekano ndetse binagenda bigaragara ko M23 nayo ishobora kuba ibirimo. Iyi M23 irimo iranuganuga gufata sake hasi y'akantu gatungu yibikeho sake. Nyamara navuga ko yaba ifite umugambi cyangwa se haba hari n'ikihishe inyuma y'uko irimo irohereza abasirikare rwihishwa mu mujyi wa Goma mu rwego rwo kugira ngo barebe ko bakomeza kugenda bigarurira ibice byinshi bya hano mu mujyi wa Goma. Iyo ikintu nakubwira ni uko umutwe wa 23 ukomeje kugenda ugaragaza ko nta na rimwe uri bushyira intwaro hasi cyangwa se uzashyira intwaro hasi, bakabona niyo haza igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika UN yanakwitagize. Gusa byarayicanze cyangwa se byarayinaniye gukomeza guhangana n'umutwe wa 23 UN ikagenda isa nkaho ibicikiramo
intege bitewe nuko iyo mutwe akomeje kugenda umutwe ntabwo ugeze bishoboka ko UN rwanaho yewe abaturage ba Kongo bagashinjira umutwe UN ko yabikorana n'umutwe wa 2023 nyamara umutwe wa UN cyangwa se ingabo za MONUSCO zagendaga zigaragaza ko impamvu zitagwana M23 ari uko igihe kitaragera yewe abo nibazaga ahantu ngo igihe cyabo kizagerera rero UN MONUSCO izi ngabo zayo zikaba zari arizo ngabo zitegerejwe ko zizabasha guhangana na M23 ngo niramuka yegereye igice cy'uburasirazuba cy'umujyi wa Goma ariko ibisi ko bikiri ahubwo leta ya Kongo yuma yuko yemeje ko UN nayo igomba kuva muri Kongo hagasigara hanizwe ingabo za SADC ubu biravuga ko UN mu ingabo za MONUSCO ngo zaba zirimo zitegura kwigenda nyamara zikaba arizo zariteguye kuzarinda umujyi wa Sake ndetse n'umujyi wa Goma rero nyuma yuko zivuye mu mujyi wa Sake uri muri urugo runono n'umutwe wa 23 isaha n'isaha ushobora kumva ngo irawufashe yewe ikintu nakubwira nuko bikore kugenda bigaragara ko igisirikare cya FARDC cyamaze gucika intege mu guhangana n'umutwe wa 23 akabona n'abafatanyabikorwa babo ngo mvuze y'amatsinda yose nitwe twaje intwaro nibagiwe wazarindo iri ku isonga ari FDLR yewe ntitwibagirwe niyo n'abacancuru bo muri Wagner group b'abarusiya yewe bivuye kugenda bigaragara ko hano mujyi rero wa Goma ibyavuzwe ni iki mujyi wa Goma mu gitondo cyake yingo hari abagatsiko k'abantu badasanzwe bageze ku ijana ngo babyukiye mu nama ahantu mu nyubako imwe ngabo bose kandi ngo barafite impapuro ziriho cyangwa se ziriho map rero ngo zari map z'umujyi wa Goma rero ngo bakaba bagendaga bibasira cyane cyane ngo biyiga nkuko police bivuga bakaba bagiye barabaga barimo bariga ku bijyanye n'ibigo bya gisirikare biherereye ngo ndetse n'ibigo bya polisi na za sitasiyo za esanse mu mujyi wa Goma rero ubwo bakomeje kuba bwinshi ku baturage babutuye rero barifuza kuba bava ahangaha bagashaka kujya ahandi bajya rero ngo nta kundi biba biragaragara ko ingabo za leta Kongo zishobora kuba ziri mu mujyi wa Goma zizahava cyangwa se yewe vetori imara kuhagota nkuko bigenda bigaragazwa ngo bizarangira zino ngabo ziri hano mu mujyi wa Goma ariko zizahakurwa nuko zasaba igihugu cy'u Rwanda kikabaha inzira bakambukira mu Rwanda bityo bagakomeza bakabona zenguruka bagasubira ikinci asanga dore ko ibice byinshi bakabaye banyuramo umutwe mu byose bamaze kubyibika aho mu bagenda bigaragara ko igisirikare cyatewe ko ngufi itagize icyo gikora hakiri kare cyangwa se ngo leta ya Kongo yubwayo yemera ibiganiro n'umutwe wa 23 ngo bizagorana ko igihugu cya leta ya Kongo kizongera kwisubiza ibice by'uburasirazuba ukabone nubwo hakoreshwa imbaraga z'umurengera bingana bite kuko M23 yamaze gukora igisa nko kwibika aho byinshi cyane mu byibanze leta ya Kongo yakenera kugira ngo ibashe guhangana cyangwa se kugira ngo yisubize bino bice yagiye iyambura rero leta ya Kongo nta kindi zira leta ya Kongo ikizira no kutemera ibiganiro ngira mutseme ibiganiro nyamara ngo byakumvikana ko imuvento yashye intwaro hasi ariko none ngo ibiganiro bitarimo guha agahenge abaturage bo mu bwoko bw'abatutsi ndetse n'abanyamurenge bakomeje kwicwa aho urupfu rubi ngo ntabwo bizatuma M23 ishyira intwaro hasi ikindi ngo mu gihe leta ya Kongo igikorana n'imitwe yitwaje intwaro harimo waza rero ndetse na FDLR bikomeje kwica abaturage amagana n'amagana ngo ntabwo M23 nabwo izashyira intwaro hasi mu gihe leta ya Kongo izakoresha amatora mu gihugu yishe cyose bazone kizayemo nk'icyo matora nk'ibiza bigiye bihagiye urubuga rugari M23 ko yemera cyangwa se igumana cyangwa se igatsindira ibice byose leta ya Kongo itakurishijwe amatora ngo bizaba bibaye ibyo mu bivendo maze ihita itangira kubigenzura nta kabuza iyi ngiyi ni razo TV shonje cyo njye kugira ngo kugira ko umujyi wa Goma bigaragara ko harimo ubwoba bwinshi bishoboka ko isaha n'isaha uyu mujyi wa Kigali cyangwa se wafatwa n'umutwe wa 23 bitewe nuko watangiye kuzengurwa ngo n'abantu batazwi nk'uko byatangajwe na polisi hano mu gihugu cya Afurika Demokarasi ya Kongo ikorera mu gice cy'i Goma. Iyi ni Radio TV Show, ni Emmanuel, andi makuru nayo ni mu kanya mukomeze mugire ishya n'ihirwe.